Kristo Yesu afite tugiye gutangisha ijambo ry'Imana usanga muri Izayi 30:15 umurongo wa 18 kumanuka turakomeza. Umutwe waho uravuga ngo igihe kimwe Uhoraho azabibuka, nyamara Uhoraho ategereje ko igihe kigera akabibuka, agiye guhaguruka kugira ngo abagaragarize impuhwe ze, kuko Uhoraho ari Imana itabera, barahirwa abamwiringira bose. Nibyo koko mbaga y'Isiyoni, mwebwe abatuye Yerusalemu, ntimuzongera kurira ukundi igihe muzaba mumutakambiye. Azabibuka, nabumva azaherako abasubiza. Mu makuba azabaha umugati, abahe amazi igihe cy'amage. Ugomba kukwigisha ntazongera kwihisha ukundi, uzamwirebera n'amaso yawe. Igihe uzaba ugomba kugana iburyo cyangwa ibumoso, amatwi yawe azumva ijwi rivuga inyuma yawe riti, dore inzira, nimuba ariyo munyuramo. Ijambo ry'Imana. Kristo Yesu akuze. Igihe kimwe Uhoraho azabibuka. Ariko twongere twibuke ko teme y'inyigisho iravuga ngo Kristo mizero yawe. Twakwibaza ngo amizero yacu tuyashingiye ku ki? Nibyo se koko ni kuri Kristo cyangwa nuko tumaze kubyumva? Kuba twaje nibyo bitugaragaza ko dushingiye amizero yacu kuri Kristo. Kuza gusa. Ariko ushobora kuza amizero yawe atari kuri Kristo, uje kureba cyangwa kumva. Wataha ukisubirira muri bimwe bya kera. Noneho twebwe icyo turi kureba nk'ababyaye tutarashaka, ubu nicyo turimo kureba muri make nk'ababyaye tutarashaka. Uko bimeze kose twakoze icyaha nyine birumvikana, ariko ibyo twagikozemo natwe ntabwo twari twabiteguye. Harimo abenshi nzi neza ko tutari twabiteguye. Ese twarabyakiriye? Ese mubasha kubyumva mukabyakira? Abana bacu se turabakira? Mukumva ko ntabwo twababonye kubw'impanuka, hari impamvu. Ese murabyakira? Mubifata mute? Ese abana bacu tubafata nk'ibigeragezo cyangwa tubafata nk'akazi bifite impamvu? Iyi tubwire. Akenshi ntabwo ngira ngo ntawe byakira. Ubu ngubu muri Eglise baravuga bati ababyeyi batarashaka mu aguru nibonye njyenyine. Urumva ko ntabwo abantu babyara ntabwo nari ubwanjye, nuko mpagurutse wenda ntabwo nahagurutse ku bwanjye, nuko nyine mumaze kumva aho ngeze muri Kristo. Abyakira kwiyakira avuga ati mo haba wenda gukora amakosa, ariko uko nabonye ni kado kuri njyewe. Umwana wanjye aranshimisha, niyo mpamvu n'ubu ngubu njyewe ikintu nakunda umuntu umuhamagara mu izina ryanjye ntabwo mbikunda. Ariko hari n'undi muntu udakunda ko bamuhamagara mu izina ry'umwana, kugenda cyane umukobwa ntabwo ushaka ko bamuhamagara mu izina ry'umwana wanjye. Ariko njyewe umuntu umuhamagara mu izina ryanjye, bashaka guhamagara mu izina ry'umwana wanjye kuko ni ibyishimo bwanjye. Ariko ku rundi ruhande ntabwo twishimira kuba twarabyaye n'umuhango, ariko umukobwa ukabona ko wabyaye simbikumva. Nyita mama runaka, igihe nikigera nanjye ashobora kujya mu rugo, kandi nikitanagera nzazima mu kazi Imana y'Imana. Kuko harimo abantu bakuru muri twebwe wenda batarashaka kandi bafite abana babo bashaka, ubu Imana irabishaka. Ubwo rero umuntu agomba gufata ibi ngo navuga ngo ni kimwe wenda mu kigeragezo kugira ngo tubashe kwegera Yesu Kristo. Nabyo byo tugomba kugerageza. Kuko tukiri aho
abana bacu tubafata nk'ibigeragezo, tubafata nk'ab'impanuka, ese tubafata nk'iki? oya rero ubu ngubu wenda iyo utwite ndapfuye ni ikigeragezo, ariko umaze kubyara njyewe umaze kubyara ibyo byose by'ibigeragezo ntabyo mfite kuri njyewe. wenda ikigeragezo ni icyo cy'umuntu ushaka kumbwira ngo umukobwa wabyara iwabo ubundi byo kugerageza umwana wanjye ni ishema ryanjye. muri twe turi hano nta muntu wumva ko umwana afite ari umusaraba kuri we. mwese iyo ntambwe mwarayirenze. uwabikoze yishimira kuba yiyuzura akagenda agashuka yatwaye akagezanya hari n'uwaba ufashe ukuguru reka kuriya muntu afashe ukuguru atandukanye natwe twabikoze tudasobanukiwe tutazi ko bishobora kutubyara ikibazo. reka kuriya muntu afashe ukuguru mufite igikomere kireba kuko abasha kubyakira, ariko wabikora n'uko wabikoze ushobora kubyakira unabyakira kandi umwana rero ni umwana n'umugisha. abana bacu rero tubafate nk'abanyamigisha, ni imigisha Imana yaduhaye. none se ntabwo hari benshi tuzi bifuza umwana bamubuze ntako batagize bageze no hanze na hehe hose. ntihari abo muzi bifuza byibura n'umwana umwe bakamubura, bakifuza bakavuga ati byibura uwaduha niyo twasama tukumva ko umwana akina mu nda yashaka ikavamo ariko twumva ko gutwita bimera. hari benshi babyifuza. rero twebwe dufite abana, birashoboka ko wenda hari n'utamufite yihangane, ariko dufate ko abana bacu ari abanyamigisha. n'utamufite nimba yaritaha Imana yaramutwaye ajya amusabira umugisha aho ari hose, atura Imana isengesha ati Mana ngutuye wa mwana wampaye, ndabizi neza ko yaje wawe ni ururabo watwaye ngo urutegure. twivuga ngo nimba yarigende yenda ngize amahirwe nta n'uwamenya ko nabyaye. oya, burya kubyara ni ishema pe. ariko simbabwiye ngo mugumemo musubire mwongere musubire, ariko duherukiraho. ariko abana bacu tubafate nk'abanyamugisha, twe kubabonamo ibibazo, twe kumubona nimba ubonye umwana wenda papa wiwe yarakwanze nta n'ikintu yagufashije namba uvuge ngo ye baba we ngo ati iyo murebye anyibutsa se yambereye, wamubona ukibuka byose yagukoreye. oya, wowe mubonemo igisubizo. hari benshi birwa mu busambanyi ariko batagira icyo bakuramo. kenshi na kenshi wenda bagakuramo indwara zitandukanye zinabahitana, ariko twe twakuyemo umwana. uzi iyo umurebye uranezerwa pe. tukiri naho muzi neza yuko ibi byatubayeho, hari igihe bikubaho bifite impamvu, hari ikintu kikubaho kigira ngo gikemure ikindi, nabyo murabizi. urugero nkanjye wenda ndiheraho, nanjye ngiye njya kubyara nahise imyaka muri 20 nendaga kuzuza 21, ariko uwanteye inda yamaze kuntenda arambwira ati jewe nkwiruka inyuma wowe urudogo rungana rutya, arambwira ati uzavuze ko yise yapfuye. noneho njyewe musaza narabyakiriye nyine ndavuga ko bimeze kose yabimbwiye andisa kandi yabimbwiye yabitekerejeho kuko cyane ko yandika mu bwenge. ariko ubwo naje kujya kwipimisha arambwira ati genda wayiteye bakuri kwepfuye nyine n'icyo gusa kubw'amahirwe twajyanyeyo, ariko bisa nko ku ngufu turagenda turipimisha. noneho ariko nyuma nza kugira umutego w'abavandimwe twari turi kumwe bavuga bati yikuremo, nabo turangana ko ubwo twanga kuyikuramo sinigeze nyikuramo, kandi n'umudogiteri yari yahageze ariko ntabwo abona nyine sinigeze nyikuramo. noneho Imana yampaye imbaraga ifite ikintu cyose buriya kibaho gifite impamvu. kimwe mama wanjye yarwaraga yahamuka, mwese murabizi kujya mu mihango idashira. mama yaheraga mu kwezi kumwe agafata ukundi, ibibazo muri icyo kibazo noneho uvangera ikibazo cyahamuka mwumva. none nabyaye ari mu kwa gatandatu, icyo gihe mama yari asigaye ajya gufata imiti abafite ikibazo cyo mu mutwe bafata. noneho nabyaye ari mu kwa gatandatu, ariko kuva mu kwezi kwa 8
kwa 2009 ntabwo iyo ndwara yigeze yongera ibyinshi igihe kinini yafataga atekereza ati narapfakaye abana banjye barapfuye ndi hagati mu matongo ibintu nk'ibyo byose ajya kubyibaza ntabwo yigeze gufata icyo gihe ahubwo yakoraga iki yabaga ari kuri wa mwana nababwiza ukuri kuva muri 2009 iyo miti yarayihagaritse nta kibazo yongeye kugira ari ibyo byo kuva byarahagaze ari ibyo byo guhahamuka byarahagaze ubwo se navuga ngo umwana wanjye ufite igisingizo cy'Imana ni rero ntimukajye mukuza ngo byatubayeho babita indaya babiruka inyuma bavuga ati n'ubundi mwarabikoze natwe mutwihere hari impamvu urumva ahubwo iyo mpamvu niyo tugomba gutekerezaho tugatekereza ko Nyagasani adukunda kuko mutekereze igihe twari dutwite igihe twari dutwite urareba aha wareba iwanyu ugasanga ntubibone uko ubivuga wareba umuvandimwe ugasanga ntubone uko ubimubwira hagati aho noneho niyo bimenyekanye umuvandimwe murangana umubyeyi mukangana inshuti mukangana kubera iki ukabura aho ujya ariko mureke mbabwire nka bavandimwe Nyagasani bamwumvira akakwereka inzira akakwereka inzira njyewe simbizi bakimara kumbwira gutyo akimara kumbwira ngo yikuremo ngo umuvandimwe akimara kumbwira ati yikuremo ubwo njyewe wenda nubwo umugabo yaramaze kumbwira atyo numvaga yuko uko bimeze kose ntacyo nzayibyara kuzaba ndi kumwe n'umuvandimwe sibyo umuvandimwe niwe wahisemo kumbwira ngo yikuremo urumva nawe naramuhakanye ubundi murumva nari nsigaye icyo nababwira rero mureke mbabwire nabasaba ni uko tuva mu cyaha simbizi wenda harimo bamwe tuba tukigirira tugira gute ariko waritsinda Kristo Yesu akuzwe umuvandimwe avugishije ukuri inkunga yanyu arayikeneye mumuturire isengesho mujye mumuzirikana kandi uko biri kose birashoboka ko hari n'undi mugenzi we umeze nkawe ariko gusa mujye musenga niwumva nyine byanze utura isengesho uvuge ati Yesu ko bigenze ko byanze bigenze nyereka inzira tugiye kurebera rero hamwe ibintu bitatu ahantu tugomba gushingira amizero icya mbere turareba gushingira ku mizero yacu ku buzima bwacu uko tubayeho ikindi nanone amizero yacu tuyashingira ku bintu cyangwa no ku muntu ku bintu ubwo ubutunzi umuntu wiringiye mbese ikindi nanone noneho turebe nanone umuntu washingiye amizero kuri Kristo ubwo tugiye kureba abantu batatu reka duhere ku muntu ushingiye amizero ye ku mibereho ye arangwa n'iki abaho gute ukumva ko nyine nimba njyewe ndi Donata ubuzima bwanjye ni njyewe ugomba kubumenya ikintu cyose ni njyewe ugomba kukibaza kandi nzakibona ari njyewe ubwanjye giturutsemo urugero nshobora kuvuga ngo njyewe Donata nimba nta sabune mfite yo kumesera umwana nimba nta myenda mfite ni njyewe ugomba kwishakamo igisubizo ayo mafaranga yo kubigura ni njyewe ugomba kuyibonamo n'ubundi niko bigomba kugenda ariko noneho kwikoresha ubwanjye
ubwo nijyanye hehe mu kwicuruza, aho kugira ngo mbone iyindi nzira kure ntere amaso inyuma ndebe ibindi inyuma, ahubwo ndabwiye noneho ntacyo ndamira, ubundi se ko nabyaye umugore n'ubundi ntawe uzanseka, aho kugira ngo njye kuvuga ngo ndinginga umuvandimwe ampa agasabune cyangwa ikintu, reka ngende kanaka nimuha rimwe cyangwa kabiri z'imbizi arampa ibyo nkeneye, arankemurira ikibazo. Icyo gihe nijyanye mu busambanyi, noneho nishoyemo neza, ariko ntabwo ndi kureba ingaruka nzagira nyuma yabyo. Uri kureba gushaka gukemura ikibazo cya hafi, ariko nyamara uri kwiteza ibindi byakure. Uwo muntu twamugiriye iyihe nama? Nimungire inama njye Donata. rero umuntu ugena inama n'ingire ko ntabwo ari guhana niba washingiye amwizero buriya yavuga guseka kugaragara no kugira ngo ariko icyo mpamya cyo muri kwisi byose birashoboka rero baho mu buzima nk'akazi kandi mbere mbere kuba nabyara umwana yakenda mbere ndabona aho kuba najya uwo mwana mba nta n'ahantu uzakora n'ibindi neza mba mu rugo kandi mu rugo dushobora gusaba ikaze kuko ntawe nahitamo ni ukuvuga ngo rero mu buzima iyo uciye mu gutwi ukihereza nyagasani byose birashoboka uhamya rero nagira ngo nawe ni uko muri iyo myaka yose maze nta kazi nta n'uwabibwiye ushaka wigiye kuvuga ko afite mama ashaka mwene mama nzagusanga wenda akiriye n'iya yego bityo kinagira cyane arabika igihe kigerangiye biyabikora yajana ariko mu buzima urashaka ntawe ushingiye ubuzima kandi wajya kwiye ugasanga byatanga yawe wese n'aya mavuta yo gusiga yawe wese ariko mu by'ukuri wakubaza ngo wabikiye ariko byaciye mu nzira nziza tuticuruje. Byaciye mu nzira nziza niyo mpamvu nene ko wanyana kugiraga ngo iyo witwemeye kwishyira muri Kristo byose birashoboka. Niyo mpamvu ngo ndajya no kwisanga umuntu yasabwe nari nkeneye nuko byagenda mureke mbabwire ariko njye ndivuga ku bwanjye ruhande, ariko nzi neza ko hari abandi tumeze kimwe. hari ukuntu nk'uku nguku mbese uba uvuga uti ndakora mu rugo ntacyo mbona nta n'aho nkura nta n'icyo nk'uko kwa Karitari, noneho ugasanga niba udashingiye n'inzira kuri Kristo tukayashingira ku bantu cyangwa kuri twebwe ubwacu. Nicyo n'uyu muvandimwe yarashaka kuvuga, sibyo? Ku bantu ukavuga uti shaka njya kwikopesha kwa kanaka isabune akayima, nirukira kanaka wenda akamuha 500, ariko nubwo umwirukira uko bimeze kose ntabwo umwirukira ari mwene nyoko, nta nubwo umwirukira ari waguteye iyo nda, sibyo? Ejo uzamwirukira azakwishyuza, ntabwo uzagenda iwe 2-3 aguha ntacyo bibaho. Ejo kandi namara kukureba tubwizanye ukuri ntago aguta bya bintu yongera kubiguha, ntabwo yongera kubiguha, sibyo? Niho ufata ukajya muri cya cyiciro kindi kuko wamenyereye ugufasha. hari ikintu kivuga ngo arafasha kurera umwana, arafasha kurera umwana, nigenda akama yasabune, nigenda akama cya gikoma, sinyigarura se hari ikibazo, ukumva ngo uri umugore nyine urakijyana urakigarura. Ese nibyo? Ejo azaguhinduka, sibyo? Azakurebamo 2-3 niko abagabo bateye, namara kukurebamo nta kintu ntacyo azaba kigoye, kandi uzaba warangije roho yawe, sibyo? Noneho numara kwanduza roho yawe azaba akuboneye gusa, kandi buriya nawe agenda akamuteza abandi. Urumva cyane ko babazi ko ngo wababwiye kutarashaka tuba turi indaya, ushatse wese akuboneza akubona, ariko ntabwo ari ko biri, sibyo?
mujye mumubara natwe tubiha agaciro tukabereka yuko uko babitekereza ariko biri sibyo. Noneho ubwo iyo icyo kikunaniye ukabona nawe araguteraganye nibwo uvuga uti none wongeye gushakisha ubundi buryo. Watangiye umwana wacutse we ndasa neza, utangiye kubasha kwishakira isabune, utangiye kubasha kwishakira mbese urasa neza agakanza noneho wabona nka donati yisukiye nawe ufite inzwiri nyinshi cyane ubundi se buriya donati abibona binyuze mu zihengeri ugatekereza uko bimeze kose ni hahandi hazi ariko ntabwo ariko bimeze. Njyewe nkumva tujye tunyurwa nuko Imana yaduhaye, ariko tunatekereza yuko ntabwo tuzahora tumeze gutya, ubuzima buzahinduka. Kandi ikindi hari ikintu tuvuga ngo wenda twajya gusenga tukavuga ngo Nyagasani ngo umwana wanjye ngo ameze gutya na gutya, ngo umwana wanjye yambaye ubusa, umwana ese ubundi n'uwawe wamukuye ntuzi uko yakugiye mu nda, uzi ko wenda mwakoze bya bindi ariko ntuzi ibyabereye mu nda yawe, ntuzi ko byagenze kugira ngo abeho. Hari uwabikoze ukamubona ukanamubona ari muzima sibyo, ukamubona ari muzima. Rero uwo nguwo wagukoreye bya bindi mu nda ukabona umwana muzima mu ntoki zawe, kuki tutamubwira uti dore umwana wawe arabura imyenda, dore umwana wawe yabuze igikoma cyo kunywa ngo urebe yakora bya bindi bye nibyo bizabinanira. Njyewe nkumva twafatanya tugashaka siranse kuri Kristo, erega niba ufite byose tugashaka siranse kuri Kristo. Njyewe ukora byumva undi nawe ugafata byumva narinde kubabwira iyo washingiye n'ijoro wakwiza muri byiza ibindi bikorwa n'ibitekerezo ariko n'abavandi bikorera abana banjye ni batatu mu kwiga mu wa gatanu, ariko ubwo nyine birinda abana bari batanu kandi uko bajya gusenga ubona kandi ikintu na kimwe kiri imbere ubwo kwa kane hanze no kwa gatatu umuntu yanga kuyirinda ubwo ntatangiye kunyogurira ubwo kwa gatatu kamukiraga witwa ubu icyo mfite umujyi icyo mfite b'abana icyo mfite utayimundira agateka ubwo ndasigaye iyo tubyuka kandi kwa gatatu kunde kandi tuzaza ati icyo mutazi ko tuzaje gutera nyuma yuko rero byose ari byo ubwenge bizaza mureke mbabwire. Hari umukobwa uherutse gutanga ubuhamya aravuga ngo ushaka kurya iby'Imana ajya bibamo neza. Simbizi njyewe ntabwo ari ukwirata, ariko iyo wegereye Imana utayibeshya nta kintu kindi nta n'icyo ubibangikanya nayo, mpamya neza yuko ko nagiye mbibona kenshi iragusubiza. Karitasi ntujya yivugira ariko ubundi mwasabiye umugabo mwasengeye ko nishakira umugabo. Urumva mu by'ukuri ndahamya neza yuko niba koko ku mugani we yarafashe umwanzuro akava mu cyaha akaba afite uwo musaba, sibona ni twamusaba ntabwo ari twamusaba, afite uwo musaba kubera iki? Kuko yaramwizeye kandi ntabwo azamukoze cyane. Natwe rero mbese tuba ari we turangamira, tuba ari we twizere kuko afite byose, afite byose. yewe kuwa gatanu nyine kuko naje hano nzanye nyine n'umuvandimwe muri twavuga ngo tujye nyine mu butayu kandi hano dusinze ntabwo twasinzije nyine tujya mu butayu hano nyine bari kumufunga aje cyane mpamvu ibyo nisaba ariko ndabireka y'umwana kandi ariko mbikambire imana numva umwana ngo bwiza rero turabizi ko ubusize abantu imyaka 2 3 ariko njyewe kuwa gatanu dushaka kuzagaruka njye kugusaba perezida ngaruke ndimo ndagushima uza umire uzarebe uko bigenda ariko kizana mu minsi ugende gatatu kose uwiringira
yesu cyangwa se imana bose wiringira imana ntakimwabona ndamubwira kandi ndabona nta n'ahantu ndimo ndayabona kuko muri iyi minsi nyine abantu benshi bamwe ndetse akazi bitewe ndagenda ngeze mu rugo abangeze samedi amafaranga ndayabonye nyabona avuye ku muvandimwe wanjye kandi nubwo narateganya kuvuga ko ari amafaranga ashobora kuyabona ariko amafaranga narayabonye ntangamenya rivare ku buryo kuwa mbere bari babahaga agapapuro yaje arambwira ati mama bazajya agapapuro k'amafaranga nyine nayo nsigaje narasanze bajya asigara yanjye hano ako gapapuro nyine asanga imihanda akareba kuwa mbere kuwa gatatu mba ndayabonye menya ntabwo narishyuye hejuru kuwa gatandatu kugira ngo nze n'umusatsi byari ariko narishyuye noneho kuwa kabiri bagomba gukora ibizami bati ntabwo nzishyure adafite amafaranga nyine nagenda ndayasanga ndabaza ariko mwana udusata cyane kubona nkubwira ngo nyine ngo gukora hari abo wishyura ukabishyura mu myaka muke ariko niba wishyuye mu gihe gitoya akagira ati shima imana yuko nayibwiye kandi nkanayibwira n'ikanka ariko ikansubiza ititaye ku cyane ititaye ku byabyaye ititaye ku ki kuko utabinyujije mu zindi nzira iyo biri ese hari akantu gato ariko mbabarira muzi neza yuko hari ibintu bijya bitubaho kandi urasanga ari byo hari ukuntu nk'uko nguko ushobora kuvuga iki uko bimeze kose nta handi nayakura ukiringira wa muntu ukize cyangwa iki w'inshuti yawe ariko ufite icyo azagukuraho ese muzi neza yuko kiriya cyaha cy'ubusambanyi kigenda ni roho mbi kurura izindi zose uzarebe niba ukibirimo gutyo ugifite ibyarari n'iki byo gutekereza utwo tuntu numva uzi neza uzarebe n'uwo mukundanye n'ugize bityo ntawe uzaza kugira inama yewe n'aba ari n'uje afite gahunda ntabwo azaza afite gahunda yindi uzabona uje akubaza wese uguhamagaye ugize gute azakubaza cya kintu azakubaza cya kintu uwo mubaye inshuti uvuga uti wenda atangiye kukwizeza ko agiye kugushyira mu rugo usange ni cya kindi agiye kukubaza uje inyuma ye usange n'icyo agiye kukubaza usigare uvuga ariko mpande ubundi kuki unteza ibi bigabo by'ibigoryi ibi bigabo by'ibigoryi kuki ubishobora ntabwo ari imana ibidutera uko bimeze kose twebwe ubwacu ntabwo turakivamo ngo tugire uwo twegurire ubuzima bwacu tumugire nyirabyo uracyari muri bya bindi uracyavuga uti hari ugikemura barimo baraza baragukurikira ntabwo mbese na nyagasani ntabwo ushyiriraho akadomo kubera iki kuko turacyabirimo uracyafite irari muri wowe uracyafite uwo wumva ko ugomba gutura ikibazo kuko kidahita gikemuka ako kanya kizakemuka nyuma y'umwaka cyangwa nyuma y'imyaka 3 ku mugani buriya twe tukicira inzira ariko ntabwo ari byo kwicira inzira rero numva amizero yacu iteka ryose ntuzasabirize cyangwa niba nyakunze umwana kwa se uramutse mu giti dore niwe papa we ntubuke kongerwa rero kujya no gutegura niko byagenze pe nuko wako niyo none abikomeye ujya uri mu musiri ugahingira magana arindwi ukabona isabune ukabona ikayi hari ikintu najya kamugira yewe umwana wanjye nambaza ikayi ntayibura bizatuma yibuka tubaye muri papa mubona abagimba ariko no kuvuga icyo kintu abwiye umufasha iyo ambwira ikayi izakora ndetse n'umuntu yatekanye ndaziga nkayibuka ndashaka icyongereza ndashaka ko ntagerageza
kugira ngo kabila yesu urabizi noneho rero kubera ahanga ni ahantu tuba twabaye inshuro zingana buriya ntabwo babonamo abantu bagore abantu bashaka abagabo nta kintu cyiza basubira bamubonamo ni ukuvuga ngo hari naho uriya se yagenda agiye guteka agiye gushakira abantu ariko kubera ko wowe wabonye ukaba hari n'uwo mubana ibiryo n'ibyatsi abibamo nawe ukawubwire iki nabonye yewe bimubwira uti rwose ukajyana mu nzu ukabona byagikora arabikora amukereza ubundi mu bantu bose twese hafi abatagira abantu nta kintu agiye gukora bose atagiye gushaka umugabo nta kintu namuciye mu kivuga hagati y'abantu bacoze cy'amafaranga mu kirahano nkaba cyane narabize naravuze n'umukiriya kugira ngo bagure bisubize nabwiye sinzanibagirwa bonane yarabaye yabaye tugamwifashisha kuwa gatanu ndakabwira rero rero igihe maze nza kandi kugira ngo umunsi wa gatanu nawe urwanya nirirwa mu byapa ubundi ibindi byose mubyihorere none uyu munsi cyane rwose umva uyu mwaka ubaye uw'inyuma birangira n'ibindi none birangira n'ibindi naraje kuwa gatanu ndafashe kuwa gatandatu nagiye kubona abantu mu utaje na moto akantu nza kuba nkorera cyane cy'inyanya n'ibindi ndashyize kuguha amafaranga yawe abantu bakora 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 yuko mu mategeko bajya kubaka bakora amafaranga bakora amategeko azamwishyurira ari icyo kintu natwe tumayere Kristo Yesu akuzwe. Reka twongere tuzirikane ijambo riri muri mwene Sirake umutwe wa 2 umurongo wa 7 turageza ku wa 18. Haravuga ngo kwiringira Imana. Mwebwe abatinya Uhoraho nimutegereze imbabazi ze kandi ntimudohoke hato mutazarimbuka. Mwebwe abatinya Uhoraho nimumwiringire ibihembo byanyu ntibizigera bibura. Mwebwe abatinya Uhoraho nimwizere ibyiza bibagenewe birimo ibyishimo bihoraho n'imbabazi. Nimusubize amaso mu bisekuru bya kera murebe ninde wiringiye Uhoraho maze agakorwa n'ikimwaro, cyangwa ninde watinye Uhoraho maze akamutererana? Ninde wamwiyambaje akamusuzugura? Koko rero Uhoraho ni nyir'imbabazi ni nyir'impuhwe, akiza ibyaha kandi agatabara mu gihe cy'amakuba. Hagowe ibigwari n'abagiranabi hamwe n'umunyabyaha urangwa n'uburyarya. Hagowe uw'umutima mubi kuko adafite ukwemera, niyo mpamvu atazitabwaho. Muragowe mwebwe mwadohotse, ese Uhoraho naza muzifata mute? Abatinya Uhoraho ntibasuzugura amagambo ye, kandi abamukunda bakomera ku nzira ze. Abatinya Uhoraho bashaka ikimushimisha, kandi abamukunda bakanezezwa n'amategeko ye. Abatinya Uhoraho bahorana umutima ukeye, kandi bakicisha bugufi imbere ye bagira bati, reka twishyire mu maboko y'Uhoraho twoye kwiringira abantu, kuko ari we nyir'ububasha akaba na nyir'impuhwe. Ijambo ry'Imana. Kristo Yesu akuzwe. Muri mwene Sirake umutwe wa 2 umurongo wa 7 kugera ku wa 18. Tuzirikane ku murongo wa 10 haravuga ngo nimusubize amaso mu bisekuru bya kera murebe ninde wiringiye Uhoraho maze agakorwa n'ikimwaro, cyangwa ninde watinye Uhoraho maze akamutererana? Ninde wamwiyambaje akamusuzugura? Dufate byibura nk'amasegonda 30 witekerezeho wowe ubwawe, uzirikanira ijambo, utekereze kuva wamenya ubwenge, nimba n'umubyeyi wawe yarakubwiye mu isamwa ryawe uko byagenze,
uhera aho ngaho utekereze ugeze iyi segonda wicaye aha ngaho gitekerezeho nk'amasegonda 30 keza kuko mwari mugejeje hasi cyangwa mugejeje mukiri batoya akanya kabaye gatoya ninde watekereje uwabitekereje nambwira icyo ate yumvise ku Mana mbwira ikintu wumvise ku Imana rwose wayikizina wavuga ngo ni ikisimbizi ni mumbwire ese ubundi mwemera ko turaba agaciro imbere y'Imana mu maso y'Imana cyo ntawe agitekereje ko dufite agaciro imbere y'Imana tekereza bimwe wakoze kera bishobora kuba ari na vuba wenda ibyiza cyangwa n'ibibi ariko ntabwo wapfuye uraho umeze neza ufite ubuzima ufite umwana mwiza muzima nta kibazo ninde wabikoze hano muri izo harasubira ngo ariko noneho uwo n'uhoraho ubivuze uwakuremye wowe Yakobo uwaguhanze Isiraheli agize ati witinya kuko nakwicunguriye uri uwanjye nakwihamagariye mu izina ryanjye nuramuka unyuze mu mazi nzaba ndi kumwe nawe ukanyura mu nzuzi ntuzarohama nunyura rwagati mu muriro ntabwo uzashya n'indimi zawe ntacyo zizagutwara kuko jye uhoraho ndi Imana yawe nkaba nyir'ubutagatifu wa Isiraheli umukiza wawe natanze Misiri w'incungu yawe Kushi na Seba ho ingurane yawe bitewe n'agaciro gakomeye ufite mu maso yanjye uri uwo kubahwa kandi nanjye nkaba ngukunda natanze rero abantu ho incungu yawe n'amahanga ho ingurane yawe witinya kuko ndi kumwe nawe nzagarura urubyaro rwawe kuva iyo izuba rirasira nzakwegeranye kugeza iyo rirengera nzabwira abo mu majyaruguru nti bantu n'abo mu majyepfo ni wibane ngarurira abahungu banjye bari mu gihugu cya kure n'abakobwa banjye bari ku mpera z'isi mwumvise n'iki ko dufite agaciro imbere y'Imana kubera agaciro Imana idufitiye yatanze byose yatanze incungu kubera ni twebwe yagiriraga ubwo rero byumvikane ko dufite agaciro imbere y'Imana ikindi nanone kandi Imana idushakira icyiza ntabwo ijya idushakira ikibi no kuba twarabyaye ntabwo ari bibi ni ibyiza yaduhaye ni umugisha wayo yaduhayeho tuwusigasire ikindi nanone Imana iradukunda ibyo tubisanga mu ndangakwemera yacu aho bavuga ngo icyatumye amanuka mu ijuru twebwe abantu no kugira ngo dukire urwo ni urukundo rw'Imana ikindi nanone Imana ihora iduhumuriza ibyo nabyo nk'uko kuduhumuriza tubisanga muri Izayi umutwe wa 43 umurongo wa mbere Izayi 43 umurongo wa mbere haravuga ngo ariko noneho uwo n'uhoraho ubivuze uwakuremye wowe Yakobo uwaguhanze Isiraheli agize ati witinya kuko nakwicunguriye uri uwanjye nakwihamagariye mu izina ryawe Kristo kuko Imana iraduhumuriza iratubwira ngo twitinya yatwihamagariye mu izina ryacu iratuze njyewe Donatirandi tariki iramuzi nawe uraho irakuzi wese yemwe n'imisatsi yo ku mitwe yacu irabaza nta mpamvu rero yo kugira ubwoba ngo dushake gushingira amizero yacu kuri twebwe cyangwa ku bandi bantu ahubwo tuyashingire kuri Kristo tuyashingire ku Mana ishobora byose kuko iratuzi na mbere y'uko tuvuka
yo yari ibizi ibitubaho byose, ibihari ibibizi, ni nayo iduha imbaraga yo kugira ngo tubisohokemo. Tureke kwirwanirira, ahubwo amizero yacu tuyashingire ku Mana. Ikibaye cyose tubwire Imana tuti ni wowe Nyagasani, na mbere yuko mvuka uranzi, n'ibibimbaho urabibona, bari wowe unshakira inzira, ndwanirira, mfata ukuboko ntayoba nkagwa. Nubona ugiye kugwa mu cyaha uvuga uti Nyagasani mfata ukuboko ntayoba nkagwa, nyiyoborera kandi unyiragirire. Uw'Imana yaragiye ntabwo ajya azimira, ntabwo ajya kure yayo. Muri Zaburi aravuga ngo niyo nakomeretse aranyomora nkaba muzima, inkuyo ye imuhora mu biganza anyenura. Igihe cyose ahora tushakashaka tugirira neza, ariko ikibabaza ni uko tunyuzamo tukajya kure. Nimba waguye mu cyaha uyu munsi, uzi neza ko wakoze icyaha, waguye mu cyaha, ejo usubiyeyo. Ntabwo uri gufata umwanzuro ngo uve mu busambanyi. Urabyaye rimwe, urongeye, noneho kwa kundi wongera kubyara gatatu kenshi na kenshi cyangwa kabiri cyangwa kangahe, biterwa n'uko wowe uri kwirwanirira. Uvuga uti reka nshake igitunga uriya, mu gihe uri gushaka kurera uwa mbere hakaziramo uwa kabiri, kubera kwirwanirira twebwe amizero yacu tutayashingiye ku Mana. Ariko iyo washingiye amizero yawe ku Mana bigenda neza. Iyo uhuye n'ikibazo uravuga uti Nyagasani bimeze bitya, ndwanirira. Ntabwo umenya aho biciye, ibigufasha ntabwo umenya aho biturutse. N'umuntu utateganyaga pe, rwose utatekerezaga mu buzima bwawe, ujya kumva ukumva araguhamagaye kuri telefone, cyangwa ukabona bimuvanye waraje ati byisi ubaho uti. Ubu se ufite isabune yo gufura? Ubu se hari udushyimbo ufite two gushyira ku ziko ngo ugaburire umwana? Ukumva biraje, ariko kubera ko wizeye Imana ntabwo umenya uko bije, ukabona aragufashije. Ariko iyo ugerageje kwirwanirira, uguma mu cyaha wongera ugisubiramo ngo urebe ko wakemura icya mbere, witeza n'ibindi, ugasanga nibwo tubaye wamuganira icibwa. Watambuka utehe ati uriya siyabyariye iwawe, hari umugabo utamuzi, bakaba batubonye urwaho. aho yoni nyihoramo, uwo mugani bakawukoma, aho yoni nyihoramo. Reka natwe twiha agaciro ibibi batubonamo, twebwe tubibyazemo ibyiza. Ibibi batubonamo tubibyazemo ibyiza. Kumwe bavuga ngo nta cyiza cyava kuri kana, oya, natwe turaba agaciro imbere y'Imana. Idufiteho agaciro, iratuzi, nta kibi itakizi. Tureke kuguma mu cyaha, dushingire amizero yacu kuri Kristo kandi tumenye akamaro kabyo. Hano muri Yeremiya umutwe wa 15 umurongo wa 19 haratubwira ngo none rero Uhoraho avuze ati nungarukira ari jye ukugaruye, uzampagarara imbere. Nuvuga amagambo ashyira mu gaciro, ukareka amahomvu, umunwa wawe uzaba uwanjye. Bazakugarukira, ariko wowe ntugomba kubasanga. Imbere y'abo bantu nkugize nk'inkike ikomeye y'umuringa. Bazakurwanya, ariko ntacyo bazagukoraho. Humura, turi kumwe, ndagutabara kandi nkurenganure. Uwo ni Uhoraho ubivuga. Iryo ni ijambo ry'Imana. Uhoraho nitumwiringira azadutabara kandi azakurenganura. Azaduhagararaho muri ba bandi bavuga bati n'ubundi ni umugore akwiruka inyuma. Niwiringira Uhoraho azaguhagararaho, nawe nubibamo neza, nawe undi ntabwo akagutinya. Azakubona afite ahubwo azakuye ubwoba bukaba, kuko ufite uguhagazeho, ufite umurinzi. Dushingire amizero yacu kuri Kristo. Nitumuha umwanya muri twebwe akatubamo, tutamubyarya, nta kindi tumubandikanije nacyo,
ntacyo tuzamuburana yabitubwiye, nta kizadukandanya. Rero mureke dufate umwanzuro twese, ntabwo ariko wenda tubirimo neza. Bamwe turacyafite irari, bamwe turacyafite abo dutezeho amaboko, amaso, bincikiyeho se nagira nte, hari ibiri byose ubiha ba bandi baguha nawe utezeho makiriro. Rero dushingira n'imbere yacu turi tubemo turi dushake icyo bita ubwishingizi, muri kumwe nta cyagukangaranya, nta cyaguhuganya, kandi niwe ngabo idukingira byose muri hamwe. ikintu tugiye kujyana mu butayu, tugiye gufata umwanzuro n'icyemezo cyo gushingira amizero yacu kuri Kristo. hari aho ikintu cyakomotse, natwe rero ubukristo bwacu hari aho bwakomotse, hari aho ubuzima tubayemo cyangwa tugomba kubamo bwakomotse. ubwo rero bwakomotse ni kuri Kristo bwakomotse, ni nayo mpamvu twitirirwa izina rye. iyo ntangiriro y'ubuzima bwacu rero, cyangwa ndetse n'icyitirizo cy'ubuzima bwacu Kristo, nawe hari aho akomoka, hari aho ava. ijambo ry'Imana riratubwira ngo mu ntangiriro jambo yariho, nta cyaremwe na kimwe kitaremwe nawe, naremwe nawe, nawe waremwe nawe. ibiriho byose arabikontorora, arabireba, akabiha umurongo ngenderwaho, kubera ko byose niwe bishingiyeho. Imana ijya kurema umuntu, Kristo yari ahari. njya kwemera ubundi, cyangwa se njya kugira ngo nitwe umukristo, ni uko hari ibyo ngomba gukora. ndabivuga mu ngingo nk'eshatu. ngomba kumenya Imana data ubwabyo nkabisobanukirwa. nk'umujene, Imana yanjye ni iyi, Imana yanjye ikora ite, Imana yanjye ibana nanjye gute. ibyo nibyo turi burebe. Imana yanjye ubundi yakwiye kunsubiza gute. nkongera gutekereza ngo ngomba kumenya Kristo, uwo ngomba kwitirirwa, uwo ngomba guhamya, uwo ngomba kwerekana iyo ntashye, iyo ndi kumwe n'abagenzi banjye mu quartier cyangwa se aho nkorera. ngomba kandi kuyoborwa na Roho Mutagatifu kugira ngo ambashishe gutsinda, ambashije kuba muri ya mihengeri nirwamo buri munsi, ya mihangayiko nirwamo buri munsi, bya bikomere mpura nabyo buri munsi, kugira ngo uyu munsi Roho Mutagatifu ambashishe gutsinda. mu buzima bwanjye bwa buri munsi ngomba kurangwa n'imigenzo mbonezamana yamfasha kugira ngo ngaragaze Kristo nemeye nakiriye, ukwemera, ukwizera n'urukundo. ibyo byose rero ndabibumbira mu ijambo rimwe ryo kwemera Imana. kwemera Imana mwaje kubera ko mwemera, nanjye naje kubera ko nemera. hari igihe ukubitana n'abajene baganira ati Imana ndakwemera rwose, urabizi nawe ubu na Yezu ndakwemera Mana. jama wacu nyine turamwemera, uramwemera kuko hari ikintu wamubonyeho, ukumva uracyemera, ukumva uracyishimiye, ukumva ugihaye agaciro. n'Imana rero twarayemeye, bituma tuza mu buzima bwacu dufata icyemezo, ngiye gusenga, ngiye gusengera aha n'aha. uko kwemera Imana ni no guhitamo kumenya icyerekezo cy'ubuzima bwawe. ngiye nemera Imana, ni nayo mpamvu nza gusenga. kwemera Imana rero mu buzima bwanjye nyihitamo, nkayihitamo ikaba ariyo iba imbereye igisubizo cy'ubuzima bwanjye. ni icyemezo ngewe mfata, nta wundi muntu ngiriye inama zishobora kumfasha gusobanukirwa icyerekezo ndimo, ariko ni njye ubwanjye mu mutima wanjye mfata icyemezo ngo nemera Imana. nemera Imana ko ishoboye byose, nemera Imana ko igira impuhwe, nemera Imana ko ari inyambabazi. iyo nacumuye ndayemera yuko iyo mfukamye nkayibwira ngo mbabarira Nyagasani, uko kwemera kuza muri njye, nkumva ko Imana imbabariye, nkumva ngo ndatuje, nkafata icyemezo cyo kubwira Imana ngo nje kukubwira ko nkeneye akazi Nyagasani. uko kwemera kuvuka muri njye gutuma nemera yuko Imana ishoboye, niko umukristo akwiye kubaho. nafashe icyemezo rero, senga Imana kubera ko nyemera, senga Imana kubera ko nzi ko ishoboye byose,
nzi ko nayibwira ngo mama ararwaye, Nyagasani nje mu butayu nje gusengera mama ko arwaye. Uko kwemera kumpagurutsa ko kuza kubwira Imana ibyanjye, nicyo Nyagasani atubwira ngo emera Imana yawe. Ubukristo bwacu rero ucyo bushingiyeho nk'uko nahoze mbivuga kuri Kristo umwana w'Imana. Mu ntangiriro ntabwo ubukristo bwavugwaga. Kera Abayisiraheli babwirwaga ko hazaza umukiza, ariko ntibabuvugaga ko ari abakristo, bitwaga abana b'Imana icyo gihe. Ariko Kristo aje duhindurirwa izina. Iryo zina rero turaza gukomeza tubigeraho neza. Iryo zina twahinduriwe niryo tugomba guhindurira no mu buzima bwacu. Kumenya Imana ntabwo ari ukumenya amazina yayo ngo n'uhoraho, Uwiteka, Nyir'ububasha, Umugenga wa byose. Ni byiza, ibyo ni ibisingizo duha Nyagasani, ariko kwemera Imana ni ukuyinjiza mu mateka yanjye, ni ukuyinjiza mu buzima bwanjye, ikagenda nayo inyihishurira. Ubu hari ikintu cyaguhagurukije, umaze n'iminsi unatura, ushobora no kuba wanakoze noveni witegura kuza hano, ukavuga uti hari ikintu nteruye nje gutura Nyagasani. Ubwo buzima ninjiza mu Imana rero nibwo butuma menyana nayo, nibwo butuma menyana nayo. Hari igihe wakwibaza utari kose iyo bavuga Imana kuki nge ntayibona, kuki ntayumva, maze n'igihe nyibwira ariko kuki ntayibona. Turaza kureba impamvu ukibona yuko utarimo kubona Imana. Wumva warahuriye he n'Imana? Umukobwa uri hano, umusore uri hano, wumva warahuriye he n'Imana? Ushobora kuba wari urwaye, ushobora kuba wari urwaye, hanyuma waba urwaye ugasenga ubona bikomeye, ukabona Nyagasani arakinguriye, ubu urayibonye. Icyo gihe uba uhuye n'Imana mu burwayi bwawe. Hari igihe wumvaga ubuzima bwifunze, ugasenga ukabona uhuye na Nyagasani. Icyo gihe wavuga uti iki gihe nahuye n'Imana, narayibonye. Uko niko gusobanukirwa, kumenya, guhishurirwa, guhura n'Imana no kuyimenya. Ukavuga uti Imana ni umushobora byose. Nabonaga ko bikomeye iki gihe, ariko none ubu nabonye ko Nyagasani ashoboye byose, nabonye ko ari umutabazi. Hari igihe wasenze wumva ugiranye ibihe byiza n'Imana, wumva urashubijwe. Icyo gihe hari izina wahaye Imana, hanyuma uravuga uti Imana ni umugenga wa byose, Imana ishoboye byose. Ibyo bihe urimo urabyifuza. Hari umunsi naje mu butayu numva nshakiranye n'Imana. Bibaho ukavuga uti wa gatanu ushize narasenze pe, cyangwa uti ku cyumweru naje mu isengesho ndasubizwa pe, numva ibintu bigeze aho numvaga nshaka. Njye sinaje mu isengesho ry'ubushize, ariko numva ibihe rero wagiranye n'Imana uyu munsi nibyo uhamagariwe guhamagara kugira ngo ukomeze ugirane ubusabane na Nyagasani. Hari umwiherero waciyemo wumva uravuga uti uyu mwiherero nshakiranye na Nyagasani pe, ndumva ntazigera asubira inyuma. Ibyo bihe rero ongera ubihamagare mu buzima bwawe, ukomeze usabane na Nyagasani. Nguko uko umuntu avuga ngo namenye Imana. Hari aho twahuriye. Imana rero igenda itwigaragariza mu byo yaremye, uko umuntu yaremwe, hanyuma ngahitamo gusubiza umuhamagaro wanjye. Umuntu arusha agaciro ibiremwa byose byaremwe. Turi kujyana mbese? Umuntu arusha agaciro ibintu byose byaremwe. Ni umuremyi wa byose kandi ni nyirikuzo. Mbere yuko nakira Kristo mu buzima bwanjye, nuko Imana Data yandemye ngomba kuyiha umwanya ukwiriye. Muri Zaburi ya 68 Nyagasani aratwishingira, akaduhagararaho, akatwereka yuko nta kintu na kimwe gishobora kuduhagarika, kuko niwe utwishingiye, niwe wishingiye ibyacu byose. Niyo mpamvu ntashobora gukomeza guhungabana no guhangayika, kubera ko Nyagasani anyishingiye. Zaburi ya 68 umuduko 67 umurongo wa 6. Ni umubyeyi umenya imfubyi akanarenganura abapfakazi. Nguko uko Imana imeze mu ngoro yayo ntagatifu. Abatagira kivurira Imana ibubakira urugo, imfungwa ikazibohora,
ikazisubiza umudendezo, naho abantu b'ibyigomeke ikabatuza ku gasi. Ijambo ry'Imana. Abatagira kivurira Imana irabubakira. Ese urumva nta ukurengera muri iyi minsi? Urumva nta muntu urimo kukurengera? Ibintu byarakomeye, urumva byagucikiyeho. Turashimira Imana ko uyu munsi tubwiye ngo ihagaritse imihengeri ku buzima bwacu. Kandi n'iri jambo ryongera kuvuga ngo abatagira kivurira Imana ibubakira ingo. Ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana twemera irarisohoza. Imfubyi n'abapfakazi irabarenganura. Umunsi ushobora kuba ubashwa n'ubupfubyi, hari n'ubupfubyi kandi ababyeyi be bakiriho kubera ko bamutaye nta kintu bamumariye. Uyu munsi ongera wemere Imana igarure mu buzima bwawe, ubwira uti uri data, kuko ngo arenganura imfubyi. Umubyeyi wawe ashobora kuba yarapfakaye ukabona arakihebye, uhamagariwe kumuhumuriza uyu munsi umubwira uti Imana irenganura abapfakazi. Ese ko ntabwo mbona bitinze ko tubimazemo imyaka n'imyaka? Ijambo ry'Imana riza umunsi n'akanya karyo ko gusubiza, kuko Imana isubiriza igihe. Wenda uyu mwanya ni umwanya wo kugira kuvugurura yego yawe yo kubwira Imana ngo uri data, ni wowe papa mu rugo, ni wowe wongera kutwubakira. Ngo ifungwa ikazibohora. Abacu iyo bafunze, sinzi niba mwari mwagira umwanya wo kuba wajya gusura umuntu ufunze, wenda ari umuvandimwe wawe cyangwa ari umubyeyi wawe. Ni akababaro uhakura. Ubona ukuntu abashorewe, rimwe na rimwe yambaye n'amapingu, ukumva urababaye. Iyo arengana uhumura azabohorwa, kuko Nyagasani aravuga ngo imfungwa arazibohora akazisubiza umudendezo. Uyu munsi uhamagara kongera kuhumuriza wa muntu umubwira ngo Nyagasani abohora imfungwa akaziha umudendezo. Umuremyi wacu rero yabura arebye asanga tutagomeza guheranwa n'ubwo buzima bwo kwiheba, ubuzima bwo kumva tuzitiwe tuboshye. Aravuga ati reka nzane Kristo mu buzima bwanyu, turamwakira. Ibyo simbitindaho cyane uko Kristo yaje cyangwa uko yavutse, twese numva turabizi. Kristo ninde mu buzima bwacu? Twigaga ati igisi mu Eucharistia cyangwa mu gukomeza twavuze ngo Yesu Kristo ni umwana w'Imana wigize umuntu kugira ngo tumenyeshe byimazeyo data wa twese dukunda. Twarabifataga cyane mu mutwe twese ko twigaga turi abana, tukumva turabifashe kandi rimwe na rimwe ntitunasobanukirwe icyo turimo tuvuga, ariko uyu munsi turimo turacyumva. Kristo watsinze urupfu, nibyo twahoze tudusoma turirimba. Kristo ni ishusho y'Imana itagaragara, tukabona Imana muri Kristo. Kristo nawe ntitumureba, ariko ngomba kumureba muri mugenzi wanjye, ngomba kumureba mu mubyeyi wanjye, ngomba kumureba mu muturanyi wanjye. Mu buzima bwacu tubayemo nk'abajene, Yezu akwiye gufata umwanya w'ibanze mu buzima bwanjye, kubera ko ari we shingiro ryanjye. Uko nitwara, uko mbayeho mu buzima bwanjye. Kenshi twagiye dukunda kugira ibibazo byo guhura n'imbogamizi nyinshi, ntitumenye Imana hakiri kare, tukayimenya wenda dukererewe, ariko ku Mana ntarirarenga. Ukabaho ubayeho mu gahinda, ukavuka ukaregwa nabi, ukavuka bakakujugunya, ukaba mu bikomere byinshi cyane, ariko uyu munsi ukaba uvuga uti namenye Yesu, twarahuye. Ukamufata nk'uwibanze mu buzima bwawe, kongera kumva ahindutse uwawe, ukamutwara ari uwawe. Turebye mu Banyakorosi umutwe wa mbere, turareba uko Kristo ari. Ni naryo shingiro ry'inyigisho yacu, kugira ngo duhagarare gitwari nk'abajene, twumve uko dukwiye gusubiza umuhamagaro wacu mu buzima bwacu bwa buri munsi, ko Kristo ari we shingiro ry'ibyacu byose. Gusa ubundi hari utarimika Kristo ngo mubere icyitegererezo cy'ubuzima bwe? Hari ugishakisha muri mwe? Undi mumaze gufata imbaraga nyinshi mu nyigisho zose mumaze guhabwa? Ariko uyu munsi banza mwaje mutakangutse neza.
muracyasinziriye cyangwa ni njyewe wabasinjirije? Ni njyewe wabasinjirije? Mu Banyakolosi umutwe wa mbere kuva ku murongo wa 15, umutwe w'amagambo uravuga ngo igisingizo cya Kristo niwe shusho y'Imana itagaragara, umuvuka mbere mu byitwa ikiremwa cyose, kuko byose byaremewe muri we, ari ibiri mu ijuru ari n'ibiri ku isi, ibigaragara n'ibitagaragara, ibinyabubasha n'inganji, ibikomangoma n'ibihanganje, byose byaremwe nawe kandi niwe byaremewe. Yariho mbere ya byose kandi byose bibeshwaho nawe. Niwe kandi umutwe w'umubiri ari wo Kiliziya, akaba n'ishingiro n'umuvuka mbere mu bapfuye, kugira ngo ahorane muri byose umwanya w'ibanze, kuko Imana yizihijwe no kumusendereza mu ibyiza byose, kandi muri we yiyunga n'ibiriho byose, ndetse ari we ibigirira, ari ibiri ku isi ari n'ibiri mu ijuru, byose bisakazaho amahoro aturutse ku maraso ye yameneye ku musaraba. Ijambo ry'Imana. Byose niwe bikomokaho, byose niwe bibonekeramo. Icyo ukeneye urakibonera muri Kristo. Hari icyemezo wafashe wisi ndetse iki cyaha iki n'iki ndetse gutukana, ariko uyu munsi ukabona biracyakuzengurukaho. Muri Kristo niwe byose tubiboneramo. Ongera umubwire uti aha hantu haratsinda, aha hantu ntago mbasha kubana nawe, simbasha kukwiyomekaho, simbasha kugendana nawe. Ongera umubwire uti Nyagasani Yezu, ngwino muri njye uyu munsi kugira ngo mbashe gutsinda hariya. Iyo bagukoreye ikintu udashaka urabihirwa, karya umwanda nawe nkuko nawe baba bakuryanya umwanda. Rimwe na rimwe umuntu yakugirira nabi, yagutuka, yagusebya, ugafata iya mbere yo kumusubiza, cyangwa ukavuga uti uretse nkwereke. Niba aguhamagaye akubwira nabi agutuka kuba afite telefone, ukihutira gushaka amayinite ngo nawe umusubize kubera ko we yagushiranye cyangwa ntayo ufite. Ariko igisubizo cya mbere, ishingiro ry'ubukristo bwacu Kristo, tugomba guceceka, gusubizanya ituze, nkuko nawe ibintu byose ari we biboneramo. Iyo ubuze amahoro, ngo niwe shingiro ry'amahoro yacu. Iyo ubuze amahoro mu buzima bwawe, gana Kristo, mwegera umubwire uti Nyagasani Yezu, uyu munsi ni wowe nongeye guhitamo, uyu munsi ni wowe nongeye guha umwanya wa mbere muri jye. Hari igihe umuntu akwiyenzaho mu buzima bwacu, ugahura n'umuntu akakwiyenzaho, nta ruhare ubifiteho, nta n'ikintu wumva wabikoraho. Igisubizo wabwiye kumuha utanavuze ni uguhamagara Yezu uti ndwanirira. Ahantu hose ukumva ko Nyagasani Yezu ari ugomba kukurwanirira. Icyo gihe ni ngombwa ko wafata icyemezo mu buzima bwawe cyo kuvuga uti hari akanya ngomba guha Nyagasani buri munsi. Ku bajya batereta, ntashobora kurara adahamagaye sheri, ko bimeze. Ntashobora kurara atamuhamagaye, tamubwiye, akamwohereza akamesaje. Niba ari ufite WhatsApp akamwohereza agashusho runaka cyangwa agafoto runaka, yambo ntushobora kubona ya buri munsi. Kwa Yezu dutanga yambo bite, waramutse neza, umeze neza, titukibagirwa kongera kubwira Yezu ko duhari. Uyu munsi ndahari Nyagasani, uyu munsi ndahari kugira ngo tugendane, tugorane ibi ngibi. Ntukarara utamubwiye uko wiriwe, ntukarara utamubwiye ibyo wiriwemo byose. Uyu munsi Nyagasani Yezu, hari ukuntu uyu munsi natukanye, uyu munsi ntabeshye, uyu munsi byanyendekeye gutya, ndagushimira uyu munsi ko hari umuntu wangiriye neza. Ibyo wahuye nabyo uyu munsi ntukarara utamubwiye, kubera ko sheri wawe nawe hari igihe udashobora kurara utamubwiye yuko hari byiza wagezeho. Ntukarare utoherereje mesaje Yezu, umubwire uti akiriye mesaje, unamubaza uti ya mesaje wayibonye, wayibonye yuko nagize ugutsinda, wayibonye yuko hari ibintu byinshi nagezeho. Ubuzima ubayeho buri munsi urabizi icyo ushobora kubwira Nyagasani Yezu nk'inshuti yawe.
ako kanya rero dushakira Nyagasani saa kumi uyu munsi kuwa gatanu gusa wumva biguhagije igihe utafashe umwanya uhagije ushobora kutabona umwanya wo kujya muri shapeli bitewe n'aho utuye ariko mu rugo iwawe mu cyumba iwawe ushobora kumubonera umwanya hari inguni ushobora kuvuga uti iyi nguni ni iyanjye na Yezu. Hari umukecuru wajyaga aca ku kiliziya buri gihe yigiriye mu kazi ke kubera ko wenda atabonye umwanya cyangwa hafunze ati Yezu waramutse dore ndagiye ariko nakerewe kujya guhinga hanyuma ngo no tujyane nabimubonagaho kenshi namunyuragaho njya ku kazi ariko buri munsi Yezu haramutse ukabona rwose kunama imbere ya kiliziya kandi abihitira mu muhanda gusa uwo muntu ntabwo yaramukije Yezu. Uburyo bwawe nawe ushobora kubanamo na Yezu bwa buri munsi ushaka kumuramutsa. Hari uwambwiye ati buri gitondo uko ngiye gusasa iyo mbyutse maze gusenga iyo ngiye gusasa Yezu mu buriri rero usukure agasasa abwira Yezu ati ngwino mu buriri bwanjye uyu munsi uhaha umugisha mbega amagambo meza yose amubwira uyu munsi nze kwiyorosa neza nze kurota neza byinshi yagiye akagenda abohoka ku tuntu twinshi kubera gutura buri kantu kose Yezu. Imyenda ngiye kwambara niba arimo gutera ipasi nabimwigiyeho ko nyuma bibuza kugenda ariko akantu kose arimo akora niyo agiye gufungura urugi Yezu dufungurane urugi Yezu dutangire akantu kose muri dusha ati Yezu tukarabane Yezu tugire gutya utinde na gakeya mu kintu na kimwe wumva utahamagayemo Yezu. Niho hahandi umuntu azaza ngo agukorere ikintu wumva udashaka uzabasha kumusubiza neza cyangwa ubashe kwiyumanganya kubera ko Yezu ntajya ava iruhande rwawe. Murahorana turumvikana Yezu murahorana. Ugiye kuvoma tujyane nugera kwiriba ugasanga abantu barimo bararwana barimo barakomata kwa kundi tujya tubibona wowe uzabasha gutuza. Ushobora no kwihagarara kubera ko urimo gusabira abo bantu uhamagara Yezu wajye mwajyanye kuvoma batari kumenya ko yatinze nk'uko tukuvomera Yezu akakuvuganira kubera ko ngo abera hose icyarimwe kandi ngo ashoboye byose akakurwanirira ukagira ahantu ushobora gutambuka aha hari nk'igice cyateye kubera ko wabwiye Yezu ngo duhagurukane tugende. Icyo gihe muragendana ntashaka kugusiga ntushaka kugira ikintu na kimwe ushobora kuba icyo gihe. Uyu munsi niba hari igikomere wikoreye kirimo kukuremerera utarabasha kubohokaho kubera ko igihe wenda cyacu kitaragera utarabasha kurekura cyangwa utarabasha kunyura ahantu ubasha ko cyabomoka kugira ngo kigende uyu munsi ongera ubwire Yezu ati Yezu dore hahantu ukuntu hameze igisebe kimeze nabi ikibyimba ntabwo kirameneka ongera ugira ikintu ukora kugira ngo nakire ubuzima. Yezu rero ntiyagundiriye kureshya n'Imana. Iyo aza gukomeza kuvuga ati reka impuhwe ntizimuzemo akakomeza ati ntabwo najya muri iriya simize kuko byose yarabibonaga muri igitabo cya Izayi aho bavuga ngo hari habuze umuntu wabumbura igitabo kugira ngo Imana itange umugambi wo kujya gucungura isi. Arareba yitegereza isi yitegereza Paul uri hano yitegereza Samuel uri hano yitegereza Jean uri hano aravuga ati ngomba kujya kumucungura akugirira impuhwe afata icyo cyemezo giciye bugufi kimushyira hasi hanyuma aremera araza. Nguwo Kristo rero tugomba kugenderaho buri munsi mu guca bugufi ngaca bugufi. Hari igihe umubyeyi wawe ashaka kukubwira ikintu ukamuzamuka imyaka mugezemo kenshi kuri bamwe ni imyaka yo kutavangirwa. Ntunyivangemo ntumvangire ntuze kumvangira wowe ntunyinjirire we ntunyinjirire rwose niyo myaka nyine ntakwinjirire nyine ntiyinjire mu byawe. Ni imyaka yo kwifatira ibyemezo byawe no kumva ko nta ukurusha n'ubushobozi kumvuga se bw'amafaranga ubushobozi ku byemezo byawe. Ariko Kristo ntiyagundiriye yaciye bugufi. Arakantu nasomye ndibuze kukabasangiza avuga ukuntu Yezu buri munsi yabonaga ikintu gucishwa bugufi ngo akabireba ngo akabona birakabije. Mbega kumva yarabaye umuntu mu nda y'umuntu ngo akabireba kumva birakabije. Urumva yari Imana ari mu nda nk'urusoro ariko we yarabibonaga ko ari urusoro kubera ko ari Imana akumva ngo icyo kintu kirakabije kuri we ubwo kwicisha bugufi kungana gutya kumva ngo birakabije. Uyu munsi hari ikintu numva ngomba gukora nanjye nkumva kirakabije
kubeshya, hari umuntu ubeshya bikaba ari nk'igisubizo cy'ubuzima bwe. Ngiye aha ukabwira umubyeyi cyangwa umuntu mubana ngiye aha, kakakuzamo buri munsi ko kuba mukuri bikaba ari ikintu kigoye cyane kuri wowe, kiba ari ikintu kigoye. Noneho uyu munsi ngafata icyemezo nti noneho ndarekuye, ndashishimutse ngiye kubaho ukuri ku buryo noneho muri njya, kandi uwo muntu ubwira kenshi ntanamenye yuko ubeshya, kamudoda bien bose ntasobanukirwe. Icyo gihe wongera gufata icyemezo noneho muri ubu butayu muri bwinjiremo, wowe ukirimo kubeshya, urimo kurwana no kubaho mu kuri, ongera ubeho uvuga uti none ndumva bikabije, ndumva ukabye mu kuri, ukabye kubaho mu kuri. Sinzi niba icyo ndimo kuvuga cyumvikana, ariko ndashaka kuganisha ngo icyo uhindukaho uyu munsi kugira ngo ubane na Kristo, nawe wumva ko gikabije, ubashe guca bugufi witsinde muri wowe. Inzika ikaza noneho ukumva birakabije, ukumva birakabije. Ni iki wumva gikabije kuri wowe? Se nirari ry'ibintu. Kenshi muri iki gihe turi kubona abantu barimo gupfa imitungo, ababyeyi bararya abana nabo bagashaka kumva ko n'uburenganzira bwabo. Urumva bikabije kuri wowe kumva ko barimo kukunyaga umutungo? Urumva bikabije kubera ko urimo kurenganywa n'umuryango, umuvandimwe wawe cyangwa iki? Urumva bikabije? Niba wumva bikabije, bwira Yesu uti hahandi wumvaga bikabije, hahumve n'ububabare numva muri njyewe, nanjye mbohoke. Kristo Yesu akuzwe. Mu Banyafilipi umutwe wa 2 twumva ukuntu Yesu yarekuye iryo kuzo rye, yumvaga ari rikomeye cyane, hanyuma akarirekura kugira ngo mbeho, akarirekura kugira ngo wowe mujene uri aha ngaho ubeho. Hanyuma bityo nawe bigufashe kumva ko ikintu ugundiriye ni igiki uyu munsi cyatuma utarekura kugira ngo Nyagasani umubere ube icyitegererezo cyane Nyagasani mu bandi. Umutwe wa 2 umurongo wa 3, ntimukagire icyo mukora mubitewe n'ishyari cyangwa ukwikuza, ahubwo mwicishe bugufi, buri muntu yibwire ko abandi bamuruta, ngo ye guharanira ibyanyu gusa, ahubwo mwite no ku by'abandi. Nimugire mu mitima yanyu amatwara ahuje n'aya Kristo Yesu ubwe. Nubwo yari afite imimerere imeze n'iy'Imana, ntiyagundiriye kuresha nayo, ahubwo yihinduye ubusabusa, yigira nk'umukungugu, maze mu migirire ye agaragaza ko ari umuntu. Nuko aho amariye kwishushanya n'abantu, yicisha bugufi kurushaho, yemera kumvira, ageza aho gupfa, apfiriye ndetse ku musaraba. Nicyo cyatumye Imana imukuza, imuha izina risumbya ayandi yose, kugira ngo nibamara kumvira izina rya Yesu, bose bamupfukamire mu ijuru, ku isi n'ikuzimu, kandi indimi zose zamamaze ko Yesu Kristo ari we Nyagasani, bihesha Imana se ikuzo. Ijambo ry'Imana. Hari ahantu ugera bakagusuzugura, ukaba wanafashe n'icyemezo cyo kujya kubasura nkumva bakunda, ntibibaho, ukahagera ukabona baguciye amazi, ntawe ukwitayeho, ntawe ukureba, ariko wowe hari icyemezo wafashe. Hari uwo byari byabaho bikakubaho ukumva ucishijwe bugufi. Icyo gihe jya ureba impamvu y'iyi nyigisho, ni ukugira ngo ikikubaho wongere urebe Yesu cyamubayeho, hanyuma wongere gukomera muri wowe. Yacishijwe bugufi, bamuciye amazi nyine nawe nk'imvugo y'iki gihe, bamuca amazi. Icyo gihe ntiyahabwa akanya, ntiyahabwa umwanya wo kubaho uko yagombaga kubaho. Uyu munsi nanjye aho ndimo gucishwa bugufi, aho urimo gucishwa bugufi, aho barimo bakwima ijambo, aho urimo uvuga wanavuga Yesu bakagutwama, uyu munsi Nyagasani Yesu wongera umubwire uti ahangaha nagukeneye, keneye kumfasha kongera gukomera, kugira ngo mbashe kwemera ubwo baba nshishwamo. Uko gucishwa bugufi ndimo gucishwamo, ushobora gucishwa bugufi n'umuntu wari ufite n'icyizere, ari umubyeyi wawe, ari inshuti yawe, ari umukope wawe cyangwa umukopine, kubera ko wenda hari amagambo yumvise agahita avuga wamuhamagara akakwihorera. Icyo gihe ukumva ucishijwe bugufi, kumuciwemo kabiri. Uyu munsi ongera ubwire Yesu uti
ni wowe nkeneye hano hantu kugira ngo nongere mfate imbaraga. Wowe wacishijwe bugufi, wanafashe n'icyemezo cyo guca bugufi kubera ikuzo ryawe wari urimo, hanyuma ukaza kugira ngo mbeho. Ndashaka kongera kubaho, ndashaka kongera kumva yuko nkomeye kubera ubuzima bwawe. Dukomeje mu Banyafilipi umutwe wa 2 umurongo wa 12 kugera ku wa 16 baravuga ngo none rero nkoramutima zanjye, ubwo mutahwemye kumvira igihe nari mpari, n'ubu ngubu ndahari, mubikomeze ndetse murusheho. Ngaho nimushishikarire uburokorwe bwanyu mufite ubwoba kandi mudagadwa, kuko Imana ari yibatera gushaka no gukora ikiyishimisha. Mukore byose mutinuba kandi mutagingimiranya, kugira ngo mube indakemwa n'indahinyuka, mube n'abana b'Imana bazira inenge rwagati mu bantu b'indyarya, kandi bararutse mukamurika muri bo nk'inyenyeri mu kirere, nk'inyenyeri mu kirere. Ijambo ry'Imana. Ngaho nimushishikarire uburokorwe bwanyu mufite ubwoba kandi mudagadwa. Hari igihe ushobora kugwa mu cyaha ufite ubwoba, kumva ndetse shohuza hari utugeze mu ntebe ya penitentiyo kuba yemera ko hari n'abavuga ati reka da padiri se ko ari umuntu nkanjye nta kintu ntabwo namujya imbere. Ufite icyo kigeragezo Nyagasani agusange agufashe, kuko niwe washyizeho iryo sakaramento kugira ngo ritubohore. Ngewe nzajya nsenga nta kibazo, mfukame, Nyagasani azambabarira. Urimo uribuza umugisha Nyagasani yaguteguriye. Uko nukumvira Kristo tureberaho mu buzima bwacu. Ikiguteye ubwoba, niba ukora icyaha ukumva udafite n'ubwoba, byaba ari ikibazo gikomeye. Ntiwumva ufite ubwoba ko wasambanye, ntiwumva ufite ubwoba yuko ushutswe kujya mu kabari ukanasinda. Twebwe bw'Abakatolike nta kibazo cyo kwigira mu kabari no gusinda, nta kibazo gihari. No mu rugo rukahiye ndasomaho nta kibazo. Ariko se Yezu tureberaho mu ijambo ryo tubwira ati ubusinzi n'ubuhabara, usambanye n'ibindi byose akabishyira mu ngero zimwe, niba bitaguteye ubwoba byaba ari ikibazo. Ngaho nimushishikarire uburokorwe bwanyu mufite ubwoba kandi mudagadwa. Ubabazwe nuko utukana. Hari igihe kenshi wenda abakobwa nibo nje kumva kubibonaho cyangwa abadamu, kahagarara rwose ntushingaho rwose akayihagararaho akagutuka tumva ntabwo wenda nabisubiramo ndabyumva, ariko ururimi rwawe bazaza kugutereta bazi ko ku musozi w'iwanyu rwose rwa wundi gashinga ihembe. Hoya, ntabwo ari byo. Bagomba kukubonaho ubuhamya bw'uko uri umunyangisho nziza. Hajyaga bavuga ngo uriya mukobwa arahinga, azi gukora, azi kugira gute, we bakuziho iki mu ikaritsiye. Ho nibazi ko ari we gashoza ntambara, ari wowe ibintu byacikiyeho. Hoya, uyu munsi dagadwa kubera akarimi kawe. Wari ubizi uzi ukuntu kanaka ndetse n'utwaguze n'indi myenda, buriya ariko amafaranga yakura hehe, buriya koko bigenda bite kugira ngo ayabone, nyamara aricuruza. Ese buriya koko urabizi ko yicuruza? Ako karimi karimo gasebya gasebanya gagira mugenzi wawe. Urizi ko ndabona yafite n'izindi nweri cyane, ariko buriya bigenda bita abandi bana, nyamara afite umuntu umuterankunga da. Muterankunga. Ubundi hari umuterankunga ufite? Umuterankunga wawe ninde? Ninde muterankunga? Ninde ugusukishijwe nweri? Ninde ubushobozi bwawe? Ako nakanyuzemo ubwo hari uwo bibwiye, hari ijambo riguyeho. Hari uwo riguyeho. Nguvuga ngo ntawe nzi, ariko ntawe nzi. Abasutsi nweri ntabwo mbateye agatoki. Ubwo ni ukuvuga ngo hari imvugo ikomeretsa abantu. Uyu munsi udagadwa kubera imvugo yawe, icyo ubwira abantu. Agashyari. Urababazwa nuko yaguze akakweto, urababazwa nuko iwabo bateye akarangi, urababazwa nuko yadodesheje akenda mu gatenge gashyashya.
yagiriwe ubuntu usingiza Nyagasani. Wa Yezu tubyukana buri munsi tumubwiye Nyagasani Yezu urakoze kubera ko bituma indamuka usingizwa mu izina ryawe ritagatifu. Mbere gusengesha ntabwo ari ibintu bya birebire, hari umurongo w'igihe tuvaho bure, ariko agasengezwa n'iminota 2 yonyine no kubwira Nyagasani Yezu ko waramutse. Ngaho turagiye tujyane mu murima duhingane tweze. Hari umuvandimwe uherutse kumuguhamya ambwira ati duturanye n'umubyeyi sindabona ashyira ifumbire mu murima we, atari ko areza ku buryo bushoboka bwose. Ngiye nkibaza ngo ko ntako mba ntagize, ariko nkabona yibigenda. Ngo aragenda aramubaza ati muvandimwe ko mbona usenga, ubu gusenga nibyo mutuma weza wenyine, twese ni hako igiti ugira ni bwoko ki? Ngo aramubwira ati ngiye nta giti rwose, ati ngewe ikintu nkora niyo igihe cy'ihinga kigeze njya mu murima nkabwira Yezu urabireba ubutaka n'ubwawe, mbega agatura ubutaka bwe n'imbuto ye. Uko kwemera nahoze mvuga, kumva ko Imana ishoboye byose, uko kwemera yashyize mu buhinzi bwe, uko kwemera ahagurukana Nyagasani amuha umugisha. Ati amuha umugisha. Ubuhamya butuberaho kugira ngo natwe tubwigane cyangwa tubugendereho kugira ngo dushobore. Nuvuga ngo wibabazwa wigira ishyari nuko umuntu yageza ku kintu runaka, wibabazwa nuko yabonye fiance, ejo bundi bakabatangiye gutumira abantu ku bukwe bwaje, abandi banashenge, ariko ubu ngiye nzava mu rugo bigenze gute. Igihe cyawe kizaza. Umugisha wa Beata n'umugisha wa Lise, umugisha wa Philibert n'umugisha wa John ntago ari uwawe. Umugisha wa Rine urahari utegereze. Wibabazwa nuko abandi barimo bashingirwa, wibyikubabaza. Yewe dore aratwite noneho kubera ko yiyandaritse yitwaye gutya. Amara wanamurebaga yiyandarika uraceceka, ntiwigeze unamwegera byibuze umubwira ati ariko muvandi ubuzima ubamo ko mbona agusimbuka na wenda, ariko byibuze akaturemo kubera Yezu mwaramukanye wamubwiye ko ugiye guhamya. Genda umwegere umubwira ati nyamara ubuzima ubayemo mbona atari bwo, ibyazagusubiza ntibikureba, wowe umuhamagaro wawe wawurangije. Ikidufasha rero kubaho muri ubwo buzima bwa buri munsi mu byo duhura nabyo byose. Tuvuga uyu munsi ufite sheri wawe mutemberana mujyana hehe na hehe, Yezu mwaramukanye uyu munsi ukaba wamutuye umugambi wawe w'uyu munsi, niba ari buguhamagare mukajyana ahantu runaka. Ashobora kuba adasenga kandi uramukunda, nta n'icyaha kirimo kuba watarimo gusenga nk'uko usenga kandi ukaba umukunda, umutima wawe wamuguyeho. Icyo gihe ashobora kuzakujyana akaba yakumbutsa wenda nk'umucyaha w'ubusambanyi. Yezu mwaramukanye, Yezu urimo ugendana niwe uri buhamye cyane. Yezu twari kumwe nawe mu gitondo uyu munsi, ndashaka kuba inyenyeri y'uyu munsi. Bavandimwe ndabahamagarira ngo ongera ugirane ubucuti na Yezu bwa buri kanya kugira ngo nugera ahantu ubashe gutekereza ati Yezu namubwiye ko uyu munsi ndi bubeho gutya, none reba ibintu ngiye kugwamo. Icyo gihe ubutsinzi bwa Nyagasani buzinjira muri wowe, ubashe kuhamya wa muntu, ubashe no kumubwira icyo Nyagasani Yezu aguhamagarira. Kudahamagariwe kuba umubiri wawe, udahamagariwe kubaho ubusambanyi, umubiri wawe udahamagariwe gusinda, umubiri wawe utabahamagariwe kubaho ubugambo bujajwa, gusebanya, kunegurana n'ibindi. Ibiganiro twirirwamo Yezu twaramukanye niwe tubana nawe umunsi ku wundi. Ibyo bizagufasha buri munsi, biguherekeze mu mibereho yawe ya buri munsi. Nyagasani Yezu mu buzima bwacu duha kugira ngo mbashe koko guhagarara mu ishingiro ry'ubukristu, nuko nifuza no gusenderezwa ingabire za Roho Mutagatifu. Ushobora kwibaza uti ni ibyabamwe, ni ibyabariya bahora basabira abandi, njye ntabwo nasenderezwa, cyangwa se gusenderezwa ni iki? Yezu agiye kuva ku isi yaravuze ngo sinzabasiga muri mwenyine. Yari amaze kutubikamo imbaraga nyinshi, yumva ko agiye ataduhaye Roho Mutagatifu tudashobora kubaho. Ntabwo kandi koko byari gushoboka. Intumwa ziri muri senakura zitegereje zari zifite ubwoba,
kandi zo zaranahuye na Yezu. Mwibaze iyo twebwe tuba twe ntitwamubonye mbona nkubona nk'uko bamubonye, ariko bari bagifite n'ubwoba. Ariko Roho Mutagatifu aje bashira amanga, batangira gukora, batangira kuvuga, ndetse batangira no gushinja abana ati wa wundi mwishe, wa wundi mwishe. Nukuvuga ngo nanjye ubuzima bwanjye bwa buri munsi kugira ngo nshobore gutsinda, nshobore kuvuga kubaho mukuri, nshobore gusenga bihamye, nshobore kwihanganira ibigeragezo umuntu nabyo, nshobore kwihanganira umubyeyi uri mu ntoteza, kuko kenshi turabibona mu buzima bwacu bwa buri munsi, ugasanga umubyeyi yarakuzengereje. Ariko wowe abandi bana ko mbona abasore badasura, wowe biti, wowe wifata uti akakuzengereza umubyeyi neza neza, ukajya wibaza ariko umugani ubundi mubi, ubundi nta muntu ujya njya nsuhuza, nta muntu ujya mpamagara, telefone ukaba uyitunze nk'imyaka 2, ukabura umusore wawe naguhamagara, ukabura umukobwa wahamagara, ugahora n'umubyeyi akwata ariko wewe kandi n'ukuri wareba n'imyaka, n'ukuri imyaka mufite ntago ari myinshi cyane yatuma wiheba ngo nturabona umuhamagara. Ndabeshya se? Ntago ari myinshi ku buryo wavuga uti byanshikiye ibintu bimeze nabi, ariko umubyeyi akakuzengereza wahita nta kintu cyiza wakora nturamuzanira umukwe. Dore reba abandi bana barashinga, uriya ntabyaye, iyo nkeke ukaguhoraho. Gutsinda rero ibyo bintu byose kugira ngo ubashe kubibamo nuko wakira Roho Mutagatifu akagutembera, ukabasha kubaho mu bwimanganye, ukabasha kubaho ingabire. Izo ngabire Nyagasani aduha nizo zitwinjiza mu buzima bwacu. Abandi barakora, wowe uranamye uraho gusa nta kintu umaze, se ubundi uzimarira iki? Kandi umubyeyi we yatuye ikintu mu kanwa ke abwira umwana, mu bubasha umubyeyi yahawe bwo kurera, Imana yamuhaye ubushobozi, ijambo avuze rishobora kugufata. Wowe uzimarira iki? Uko kuntu ahora akubwira, kandi wowe nta kutagize mu buzima bwawe, washashakishije akazi, uraniharika, urakora ibintu byose bishoboka, ariko agahora abona ibintu byose ukora nizere, nta kintu bigeraho. Uhura nabyo nakomere, yongere yiyuzuze na Nyagasani, yongere afate imbaraga na Nyagasani, amusabe gusenderezwa Roho Mutagatifu kugira ngo abashe gutsinda. Dukeneye rero Roho Mutagatifu muri kamere yacu ihora icumura, ihora ikomeretswa, ihora ibuyerezwa. Umuntu akakurera, yamara kukurera ntakuha amahoro, agahora yumva uri umwana wundi, agahora yumva ntacyo yagukorera ngo kikunezeze, nyamara kandi wowe uranyurwa, ariko kubera ko wakikubona nk'umwana wundi arahora aguhazaho amagambo agukomeretsa. Ntacyo uri cyo, ibitutsi bya buri kanya, ubuzima butaguha umudendezo. Dukeneye rero Roho Mutagatifu mu buzima bwacu tunyuramo kugira ngo adukomeze. Kamere yacu ibabajwe n'ubukene, kamere yacu ibabajwe n'imibereho duhura nayo, kamere yacu ihora ivuga ngo kuki ibintu abigeraho, nkeneye Roho Mutagatifu kugira ngo amfashe. Namubona ntereza, natunga Roho Mutagatifu gute ngo nanjye mbashe guhora mu isengesho? Ni icyifuzo mporana kikampagurutsa, icyo cyifuzo cyaguhagurukije ukavuga uti nje gusenga. Uyu munsi uhamagara Roho Mutagatifu, musabe ndagukeneye. Nemeza ko isengesho dukorera hano ryo kuwa gatanu cyangwa ku cyumweru ntabwo byatuyobora mu buzima dushobora kunyuramo buri munsi ngo riduhaze. Ni ngombwa ko ngewe ngira umwihariko wanjye. Niba muri gahunda zanjye za buri munsi nkwiye gufata umwanya w'umwihariko w'iminota runaka bitewe n'igihe mfite wo guharira Nyagasani mu mwihariko wanjye ntari mu kivunge, nkamuhamagara. Intumwa zari zikingiranye zitegereje Roho Mutagatifu, nukuvuga ngo hari umwihugiko zagize. Nanjye uwo mwihariko wanjye ndawukeneye nk'umujene, ndawukeneye kugira ngo mpamagare Roho Mutagatifu. Muri telefone zimereye nabi, abajene mukunda kugira ibigeragezo kenshi, nubwo natwe wenda tudakingiye, ugahamagarwa n'abantu benshi. Wenda abakobwa nibo kenshi bikunze kubaho, ariko ubu nabo basigaye barateye intambwe yo kwiteretera. Hari umuntu uherutse kumbwira ukuntu umukobwa amumereye nabi, amubwira ati
amwitiritira kwanjye ndamukunda. Ari teatire yabaye kwa kabiri mwarayumvise. Nawe nuko ukuntu bimumereye akofite icyo kigeragezo kimukomereye cyane, n'ibintu bidasanzwe kandi ukabona ko umukobwa yarakaniye bien, yarakaniye rwose ko kwikura aho hantu ni ikintu kimukomereye cyane. Telefone zacu rero tuzikontorore, tuzihere umutagatifu kugira ngo azibatize, azisendereze kugira ngo ibishuko binyuraho ibishuko binyura kuri izo telefone bitsindwe mu izina rya Yezu. Dufate imbaraga zo kumisha. Roho Mutagatifu ni imbaraga, afite imbaraga, ni umunyabuhanga kugira ngo adusendereze ububasha butuma dutsinda. Turamukeneye rero kugira ngo tubane nawe mu buzima bwacu bwa buri munsi. Senderezwa Roho Mutagatifu ryari cyangwa aza ryari? Senderezwa Roho Mutagatifu kubera ko ari icyifuzo nafashe, nkabifatira n'umwanya, nkabifatira umugambi wo kugira ngo muhamagare. Ndamwifuza nkamuhamagara, ndagukeneye, ngwino komeza uze, ngwino muri iki kigeragezo, ngwino muri ubu bukene, ngwino muri ibi bishuko mpura nabyo, ngwino nkeneye ingabire zawe. Nta mahoro ngifite, nta byishimo ngifite, nta munezero ngifite. Dore umubyeyi wanjye uko bimeze, dore barimo baranyaga imitungo y'iwacu, bimeze nabi, ndumva bitampesheje amahoro, ndumva ndemerewe cyane. Ngwino Roho w'Imana ukafata uwo mwanya wihariye wo kugira ngo usenderezwe n'Umutagatifu ubashe gutsinda. Roho w'imbaraga adufasha kugira ngo tutadandabirana imbere y'ibigeragezo, tutadandabirana imbere y'icyaha, tubashe gusubiza yego kubera ko Kristo ari we ndeberaho. Izo ngabire za Roho Mutagatifu rero tugomba guhamagara kugira ngo zibane natwe, nizo Kiliziya itwigisha kandi na Bibiliya idufashamo kugira ngo mbashe gusenderezwa izo ngabire. Ni ngombwa ko ngomba no kuzimenya kugira ngo nzisabe nzi nicyo zimara, nzi icyo zishobora kumarira. Ingabire za Roho Mutagatifu ni zingahe? Hari ingabire y'ubuhanga. Iyo ngabire y'ubuhanga ngo iyo ni ingabire isumba izindi zose. Ubuhanga nibwo bwinjiza mu bumwe bw'Imana, tugahora tuyirangamiye. Ubwo buhanga Salomoni niwe wavugaga ubuhanga icyo ari cyo, ubuhanga icyo ari cyo akabusobanura cyane. Uvuga ngo ubuhanga bw'Imana bwatumye irema umuntu, irema ibintu byose, n'ubwo bubasha yakoresheje. Ubwo buhanga bw'Imana niyo mbusabye mbasha gusobanukirwa Imana, nkakubwira nkabimenya Imana ko ishoboye byose, nkamenya yuko iyo nguye mu kintu runaka iyo ngabire y'ubuhanga iranyobora, nkabasha kugira ububasha bwo gutsinda. Bukadufasha kubona Imana aho iri hose, aho ndi hose nkabona nkumva ko Imana irahari. Ubwo buhanga bwaremeshejwe isi, bwaremeshejwe ibiriho byose. Ubwo buhanga iyo mbusabye mbasha kubona Imana aho nkandagiye hose, aho naba ndi hose, nkumva ko igihe cyose Imana ishoboza kubaho urukundo rwayo. Ingabire y'ubwenge ikamfasha gukunda iby'Imana yaremye, nkabasha gusobanukirwa ikibi n'icyiza. Uko Imana yaduhaye ngo ngushyize imbere ubugingo n'umuvumo, ubuzima n'urupfu, nanjye nkabasha guhitamo kubera ingabire y'ubwenge nasabye. Ingabire y'ubumenyi ikadufasha gusobanukirwa iby'Imana ibona. Hari abavandimwe bajya basenga akavuga ati Nyagasani agize atya, Nyagasani akijije umuntu uyu n'uyu. Ni ukuvuga ko ababibona iriya ngabire urayisaba, cyangwa se Nyagasani akaba nawe yayiguha ku buntu bwe, akaba yayiguha bitewe n'ubutumwa agukeneyeho, akayiguha. Ashobora no kuyiguha iki gihe, ikindi gihe ikazima, kubera ko Nyagasani ayiguhereye igihe. Iyo ngabire rero wayisaba, ukayisaba utari uko ushobora no kuyisaba ntunayikoreshe no mu ikoraniro, ukayikoranisha mu buzima bwawe, ukajya ubona ikintu Nyagasani arimo akubwira ngo iki kireke, iki gikore, nyura aha ngaha kora iki ngiki. Ingabire y'ubujyanama bikadufasha kumenya ibikomoka ku Mana n'ibiyibangamiye.
ukamenya kugira inama umuntu. Nyagasani ni ingabire y'ubujyanama. Hari abantu benshi bakakuzaho kubera ko bagukeneyeho inama, nawe ukamenya gutanga inama, nawe ukigira inama nziza. Iyo ngabire urayikeneye kugira ngo ubashe kwigira inama nziza, ubashe gusobanukirwa utese uyu muntu turimo tugendana ubundi buriya turamutse tubanye. Nakunze cyane kugaruka ku bintu by'urukundo hagati y'umusore n'umukobwa, kuko kenshi nicyo kigero mugezemo gishobora kubakurura cyane. Ni ukuvuga ngo uyu mugabo urimo anereta wigira inama wowe ubwawe, wigira inama. Uyu mugore umereye nabi antereta, erega bibaho n'abasore bayo. Ndabeshya ko mushaka kuba bitababaho, ariko abagore batereta abasore, abamama bakuze, ugasanga yaramuzengereje. Ni ikintu kiriho muri iki gihe. Ni ukuvuga ngo icyo gihe iyo ngabire y'ubujyanama wasabye ubasha kwigira inama ukamenya aho ugomba kunyuza ubuzima bwawe. Ingabire imbaraga zo kubaho mu makuba, mu bigeragezo, ukabasha gutsinda. Iyo ngabire urayikeneye kugira ngo ubashe guhamya. Yisabe kugira ngo ubashe gutsinda mu bigeragezo. Ntaho turagera igihe tukiri hano ku isi, nta muntu wavuga ngo ndahagaze ndakomeye. Twese turi mu rugendo, umunsi ku wundi hari ikintu usabwa guhindukaho, hari ikintu usabwa guteraho intambwe. Iyo ngabire y'imbaraga turayikeneye ngo tubashe gutsinda mu bigeragezo, tubashe gutsinda mu bishuko. Ingabire y'ubusabanira Imana turayikeneye cyane kugira ngo tubashe guhora dusenga. Kwa kuntu navuze ngo ukuramukana na Nyagasani, umubwira uti Nyagasani mbanye uko ubanye na Nyagasani. Iyo ngabire y'ubusabanira Imana urayikeneye. Hari igihe usenga ukumva ijambo ryawe, isengesho ryawe ntirimo gutambuka, ntibijya bibaho, kumva ntabwo ririmo kugenda, ntirimo kuzamuka, ntirimo gusubiza uko wumva ubishaka. Iyo ngabire y'ubusabanira Imana ukeneye kuyisaba kugira ngo usabanire Nyagasani. Ingabire y'igitinyiro cya Nyagasani idufasha guhorana ubushishozi, tugashishoza, tukumva muri twebwe ugize ubwoba. Byo handi bavuga ngo kora ikintu udagazwa wumva ufite ubwoba. Igitinyiro cya Nyagasani uwo wakutinya Nyagasani ahubwo uramwubaha, ugahora wirinda ikintu cyose cyatuma ukora ikidahuye no gushaka kwe. Ingabire za Roho Mutagatifu turazikeneye rero kugira ngo mu buzima bwacu tubashe gutsinda, tubashe kubaho umuhamagaro wacu wa Gikristo. Ni ngombwa rero ko igihe cyose nk'abajene ibi byose navuze wiga igihe cyose kubana na Kristo, kugira ngo kubere urufunguzo rw'ibyawe, akubere umuyoboro w'ibyawe, akubere igisubizo cy'ibyawe, kandi arabishoboye. Mu ntangiriro ibintu byose byaremwe ahari. Nawe rero uyu munsi ndakwifuriza kugira ngo Yezu yongera kubera urufunguzo rw'ibyawe. Ndakwifuriza kugira ngo uyu munsi wongere usenderezwe Roho Mutagatifu, kugira ngo ubashe kugusohora mu kaga urimo, abashe kugufasha kwambara imbaraga mu byo urimo gukora byose. Ukwemera nakiraga mu buzima bwanjye niko kumfasha kugira ngo ngere ku butsinzi, mbashe kubana na Kristo aho ndi hose, mbashe kugendana nawe aho ndi hose. Urukundo rero mpamagarirwa kubamo muri bagenzi banjye aho ndi, kenshi nibyo bituma Yezu yamamazwa. Nuvuga ngo umuhamagaro wanjye w'ubukristo igihe mwakira mbatizwa, nubwo kenshi twabatijwe turi batoya kuri bamwe, ukwizera n'ukwemera ababyeyi bacu batubatirishirijemo niko tukomeza kuzamukiramo kugira ngo dukomere, kugira ngo tugendane na Yezu. Uyu munsi hari ibintu ngomba kwimukaho kugira ngo Yezu akomeze azamuke muri njye. Numva ngo ndi umukristo koko bihamye, numve ndi umukristo koko ngendanye nawe. Icyo uhindukaho urakizi, icyahugwamo buri munsi urakizi. Ni urugendo rwa buri kanya, ntabwo turi abatagatifu, ntabwo ubuzima bwacu bukomereka buri kanya. Ntabwo rero twavuga ngo twakiriye urufunguzo rufunga burundu ku buryo nta kindi kintu gishobora kutubaho. Ni ngombwa buri munsi rero gukomeza gusenderezwa Roho Mutagatifu.
icyo ngomba guhindukaho uyu munsi ni ngewe nkizi, nawe icyo ugomba guhindukaho uyu munsi ni wowe ukizi, kugira ngo mbashe gusubiza umuhamagaro wanjye w'ubukristo, mbashe gusubiza uko Kristo yabayeho. Ntarakomeza nigeze kuvuga ukuntu Yezu yaciye bugufi mu buzima bwe, aho yumvaga ngo birakabije, yumvaga ko bikabije akumva birakabije. Nawe uyu munsi ni iki wumva gikabije, kugira ngo wumve wakwimika Yezu kuri aho hantu, kugira ngo nawe yinjire iwawe. Akigera ku isi hari ibintu ngo yibazaga, ntago nta kantu nabonye kuri WhatsApp, ariko numva ni keza, shobora kuba ari nk'umutagatifu yakabwiraga, nk'uko yagiye agenda abonekera abantu benshi akagira ibyo ababwira, nashobora kuba ari ako yamubwiye ngo amezi 9 namaze ndi mu nda ya mama, nzirikana ko ndi Imana, ariko kuko mbakunda nemera kubamo. Bitangaza abamarayika, narabizirikanaga nkumva bikabije, ariko kuko mbakunda nemera kubamo. Umva ubwo kwicisha bugufi kwa Kristo, akemera kuba mu muntu, kandi azi ko umuntu yari afite kamere icishijwe bugufi, yari afite kamere inacumura, ariko aravuga ati nje mu muntu. Nubwo Kristo Bikira Mariya atasama mu cyaha, ariko uko kwicisha bugufi kwa Kristo tumurebereho, kugira ngo natwe tugire ibyo tubohokaho uyu munsi, kugira ngo uko kwicisha bugufi tukwakire. Igihe kigeze ngo ngaragarire isi, ngize ngo ndavuka, nza nambaye ubusa, narabizirikanaga nkumva bikabije, kubera ukwiyoroshya byose ndabyemera. Turebe Yezu wambaye ubusa. Uyu munsi ushobora kuba wumva ubabajwe nuko wambaye ubusa, nawe uhora mu mwenda umwe, umesa kugira ngo urare umeshe, kugira ngo ukunde ugire aho ujya. Yezu wambaye ubusa, ongera umurangamire muri ubwo kwicisha bugufi, kugira ngo nawe uhozwe ayo marira yo kubura icyo kwambara, ayo marira yo kubura kumva nta garuriro ry'ubuzima. Kubera kwiyoroshya ngira ikuzo ryiza ry'abamarayika. Kuri we nyine avuga ko agira ikuzo ryiza ry'abamarayika. Kubera kwiyoroshya ndigurana ry'abashumba, uvuga ngo yaje ku isi, noneho rya kuzo ry'abamarayika arigurana ry'abashumba, avukira mu kirugu. Narabizirikanaga nkumva bikabije, kubera kwiyoroshya byose ndabyemera. Uyu munsi ongera uce bugufi muri wowe, kugira ngo wongere wemererwe gushaka kwa Nyagasani kwinjira mu buzima bwawe. Umwami wo ku isi ngo yumve iyo nkuru biramubabaza, mungu butarora inyuma. Nabazirikanaga nkumva bikabije, kubera kwiyoroshya byose ndabyemera. Uyu munsi ushobora kuba uba hano, ejo ukaba ahandi, mbega wahora mu rubuyero kubera ko wabuze aho kuba. Uyu munsi Nyagasani Yezu wahunze kubera guhigwa, akubohore, agukomeze. Nwengere umwegurire uwo mubabaro wo kubura ahantu ho kuba, wo kuburuzwa amahoro kubera aho kuba. Nderwa nk'abana, ntegekwa nk'abana, kubera ukumvira kubaha abandenze. Sinibagirwaga ko mfite data, narabizirikanaga nkumva bikabije, kubera kwiyoroshya byose ndabyemera. Uyu munsi Nyagasani agufasha kongera kubaha ababyeyi bawe, kongera kubaha abakuruta, kongera kubaha abo mubana. Kristo w'icyitegererezo cyawe, nk'uko ari ishingiro ry'ubuzima bwacu bwa Gikristo. Igihe kigeze ngo byose byuzuzwe, bankorera igiti cy'umusaraba. Narabizirikanaga nkumva bikabije, ariko kuko mbakunda byose ndabyemera. Iki gihe cy'igisibo, mu nzira y'umusaraba ndakwisaba kugira ngo wongere urebe Kristo mu mubabare bwe, wongere wumve ko umusaraba uhetse, waba ubupfubyi, waba ubukene, waba ibyo bagukoreye bikubabaje. Uyu munsi wongere ubwire Nyagasani ngumfasha gutwara umusaraba wanjye, ab'icyitegererezo cyawe. Byose mbisigaho, roho yanjye nyegurira data,
bakira mwumva narabizirikanaga mwumva bikabije kubera ukwiyoroshya byose ndabyemera ushobora kuba bakubeshyera bakakugerekaho n'ibyo utakoze ariko uyu munsi Nyagasani Yezu wongera umubwira uti ubuzima bwanjye ndumva naniwe ni wowe nagera kugira ngo umfashije gutwara umusaraba ushobora kuba hari ahantu wishyize mwumva ukumva nta kizaha gusohora ariko uyu munsi Nyagasani Yezu wazutse akuvana aho hantu muri ako gahinda muri iyo ntimba wongere uririmbe Pasika nshya byose birangiye ndi urukundo rusa nishyira mu gisa n'umugati ngo mbane namwe ndabizirikana nkumva bikabije ariko kuko mbakunda ndabyemera Nyagasani Yezu mu Karistiya ntagatifu turi buhabwe uyu munsi wongere uvugurure yego yawe wongere uvugurure yego yawe umubwire byose nta na kimwe usize inyuma Kristo Yezu akuzwe